Wahiye koko. Ngo mbatere ubuntu bw'ubusitori bugezweho. Bwa bundi bwawe. Murashona pembeni ukuntu nyine umuntu uba warandenze. Cyamba nk'ubu. Ubu ni ukuvuga ngo aka kanya nyine, aka kanya mu mvura biguta igiti cyana cyo kwa Meya. Ugize ngo Yewe, mvuga ngo icyana cyo kwa nde? Kwa Icyana Meya. cyo kwa Meya. Urumva umusaza kwa Meya, urumva none mbaza ngo Ikibazo ni iyi mbonde. Ariko iyi mbonde mba narayitegeye man, ibihenze kugira ngo udafite amadolari 100 wayibona muri iyi si. Subiriramo ngo uvuye. Iyi ngiyi nayitegeye indege kwa Meya, kwa Meya. Wagira ngo wayitoye, ni general wayitaye mu kimoteri. Ariyemera mu bantu. Ariko rero Kuriya merukise aho mama. Noneho mva ngo Ngo none umuviye aho amasafuriya y'amazi unashona wapi wapi, ntabwo viye yahoma amasafuriya y'amazi n'amafaranga dufite twebwe ntabwo yahoma amasafuriya. Bahubwira ukababwira. Ubushize ntubizi, ntunzi kuva kera. Aha. Ntunzi. Ndagushona Nanjye wapi. Uko mbona uku kwa Meya sinatinyuka nta natwe. Vuga ngo icyana cyo kwa Meya cyarampufutse. Buretse nkubaza. Cyarampufutse. Buretse nkubaza, ntabwo viya gihoma amasafuriya? Viye agihoma amasafuriya, ariko ibyo bintu nta nubwo byigeze bibaho mu muryango. Akana k'iwabo bakubita. Wapi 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 man, noneho icyo cyana, urumva icyo cyana ejo bundi se baheruka kumushyiraho, ejo bundi perezida w'igihugu aheruka kumushyiraho nyine ngo ayobore akarere kacu. None wowe utangiye icyo cyana twiganye primary, segonderi ndetse na kaminuza tuziga. Rero uri kumbwira icyo cyana agiye kugishyira mu minsi ejo bundi, urumva ubwo ndangije. Urabeshya man. Se mbabeshyera? Reba ariko bwa kino gikuta. Ni ukuvuga ngo iyi mbonde nyine, iyi mbonde yanjye uri kuyireba. Reba. Noneho Ive he? uzi abantu Ive he? bayambara, uzi abantu bayambara. Ive he? Ive he? Iyi ngiyi nayitegeye indege iva Canada, bayigejeje South Africa ibanza iruhukirayo, bayifatira Ethiopian Airways, urumva nibwo yayigejeje i Kigali. I Kigali pembe none njya gutora umuzigo wawe, urumva. Mbaga akantu mwa. Njya gutora umuzigo wanjye, urumva ako nta mbirariyeho abasaza, mvuye kwa Meya, mvuye kwa Meya. Ibyo tube tubyihoreye. Ariko bebe njyewe bababwira ukuri kabisa, nta bintu byinshi. Nashona wapi wapi wapi. Uyu se? Kwihera kwitu ureshya nka peso niyo mpamvu ufashe usigaye nka logistique kabisa niko ji ore utyo. Mwese kuri Uheruka kera kokereza. winyaka nimera, none waje kuva umugabo. Ahubwo yaratubwiye ngo ni umuntu avuye guteta umwana. Uvuye kwa Meya man. Cyangwa muheruka asigaye hariya ku kigo cyita Mori School, asigaye afite wabo. Umusaza wampfushije se ko ntacyo bitwaye? Cyo kwagiye abantu Imana yarahemukiye cyane, mfite akantu kamwe gusa, mfite ikizamini ugitsinze. Uramufashe n'ubundi. Mfite akazamini kamwe ukureba iyo keke cyari ihengamye wajya y'umuntu. Ariko umusaza iyi kenshi mwibajijeho n'amafaranga Imana iguze. Reka nkubaze buri Ako banza urebe apana. Reka nkubaze, nk'uko amasazi 1000 ntiyahita yipfira? Amasazi 1000, uravugisha ko amasazi Mfite 1000? Amakuru ku cyumweru nyine cyangwa agiye gusenga ngo ukuyemo ngo urusengero rwose ngo barasohoka. Ariko umusaza ukabije kunsereza abaji, simubona ko akabije kunsereza? Ese Nibyo, rega biragaragara. Icyo nkumvisha amakuru muri karitsiye bari kuvuga ngo usigaye cyo kwakira abaturage mwana, ni ukuri? Toyi z'abaturage. Tuwe z'abaturage ukamwe mwe ngo bayiguhembera desi. Ariko nawo ni umurimo. Ugize ngo Ni umurimo, nawo ni umurimo. Icyo nagufasha Cyayanjye se. Icyo nagufasha, mfite akazamini kamwe, iyo umuntu agatsinze ntabwo iyi kopi yanjye harimo amadolari 9 nkubita ni kenshi nayo 80,000 muri China. Iyi ngiyi ni made in China man, age nk'iyo. Inyana z'imbwa zikabije kwirarira. Ugize ngo Kenshi yawe n'iyanjye urabona bihuriye hesha. Ehe, iyo kenshi yarahenganye man. Yahengamye, nese guhengama bivuze ko itagura amafaranga menshi? Ji tuve mu magambo nyine rwose, ku kazamini urishura neza ko wagatsinda. Kubita hasi man, no mu ishuri nabaga uwa mbere, kubita Jeka hasi. nkubwiye abantu bagufi njya mbaye ikizamini nk'iki ngiki, ese shaka uri mugufi akazamini nagwa wagatsinda koko? Wowe kubita hasi ubanga. Hano mu mutwe wanjye harimo akantu, ushaka kumbwira ukuntu ako kantu kari gusa. Icyo gitwe cyawe. Oya, njye banza ubwire. Aho mu mutwe wawe. Mu mutwe wanjye harimo akahe kantu? Aho mu mutwe wawe. Ntako yabona, ntako yabona. Aho mu mutwe wawe. Mu mutwe wanjye ntacyo wabona. Aho mu kubita hasi. Gira. Ntako yabona. Ntabwo wabona ko wenda bizi wowe igikuri. Nari. Sha mwana, gira vuba. Abantu igikuri nkawe se mwana, uvukana na ngingo, uvukana nande mu by'ukuri? Nta kundi, ubwo icyo cyansinze, nta kundi, reka ntiyakire. Ariko rero ugerageje Reka kubona. tugucike nyine twigendere. Ugerageze. Ubaye intoryi. Ntaribi, ntaribi, ntaribi. Sawa musaza, ako kansinze, nkurire se? Nkurire? Oya, oya. Ese kankubwira akantu hano hasi munsi y'inkweto y'umutipe harimo akantu k'igitare man, ubu ntabwo wakubona mu Ibyo byo biroroshye man. Nta. Ibyo byo biroroshye. Singaka, singaka. Ehe, dore. Singaka. Ngaka. Ngaka nakabonye, ngaka nakabonye. Uramuha Ah, inkweto. ndabyemera, Urazimuha, urazimuha. Cyose nazo nta. Urazimuha. Gira hasi. Gira vuba. Kirava man. Hey, hey. Widutinza man. Ndetse mwana, ntabwo mwambara inkweto ko atari yanjye. Oya, widutinza. Waranayiguze. Uzi ikintu kimbaje man, esha inkweto. Hahiye koko. Watch living.